Meze neza se? Byagendaga se? Nose uravaho ukajya hehe koko? Hari igihe hariya mu gatare gushaka ibijumba koko? Urabona tutari mu gihe. Sangiye ejo twari twasohokeye ahantu nariya akanyama k'agakoko ukuntu nawe nagaherukaga. Ase wamenye ibyabaye kuri Karine? Habaye iki? Wa mu boyfriend we sha, ngo ni baba uriya twirirwa dukorana mu kazi asigaye amuca inyuma, mwana. Indi uca inyuma? Ngo Karine niwe wagiye kunzana, ngo baba ngo ari kumuca inyuma. Ubwo rero nanjye ndavuga ati reka nze, ndabizi baba nari mwize, yari yaramuhaye n'agakanzu, amuha amagift n'iki, wenda kuzamujyana iwabo bakagira bakagira ute? Bakabana, byari biri mu nzira. Ubundi reka nkubwire vuba, biriya bintu baba yakoze kandi ntabwo bizamugwa amahoro pe. Erega umube ni Karine buriya watumye nose Ariko koko uzi ni njye ukuntu wifuzaga kubashyira baramukundaga. hanze koko. Uzi ukuntu baba namukundaga? Nawe ntumbwiye ko wamukundaga. Ese Karine wumvaga baba yakubera umugabo koko? Kubera icyo atamuba? Ko nta kibazo kirimo buriya Wumvaga kuba se yabana ari na we Karine. umugabo? Erega uri umukobwa mwiza, uzabona n'abandi. Ubusa ubu koko rimwe gusa akagenda akirwana akareba uko bimeze ni ikibazo. Mwese ntabwo bari kumvikana. Ntabwo ari kumvikana, byajemo induru. Kandi Karine nawe uramuzi ukuntu atere, baba ntabwo ari umuhehesi, ni ku buryo agenda afata buri muntu wese abonye. Gusa nyine basanze hari umuntu bari kumwe, bigenda kuriya nyine uko wabibonye. Ko baba yahindutse. Ngo urakoze, kanze ngubereke. Akira chéri wanjye. Nzaniye amazi. Sinafite icyaka cyinshi. Wari ikibazo. None se? Ese kutarambara amakuru ufite ikibazo? Ese kujya kumbabarira? Nibwo. Ndumva umeze ute se? Telefone ariko. Umeze neza, nta kibazo ufite? Nta kibazo nako. Baba se ariko waba ngenda muzi man. Uramuzi neza se? Ntukavuge ngo umuntu Reka biriya ni ibigeragezo by'abagabo. Se Baritazari we ntabwo yari umuntu nk'abandi? Yarirwanagaho. Mwese kwirwanaho si ibintu Ubwo bisanzwe. niko nyine nawe uriya n'umuvandimwe ni mu kazi n'iki, ubwo nawe yaragiye kure byayo. Gusa Karine nawe yajye yorohamo man, ntagakomeza ibintu man. Ushobora kumata amazi cyane. Ni meza amazi mu buzima, ni meza. Ushobora cyane. Oya shayi. Oya, Wa shu, wimpata amazi. Inywa chéri, none se Oya, no, si ubizi ko oya, nakubabarira? oya, Inywa nyine, ni meza. Ariko by the way, vuga ibintu mwakoze wowe n'uriya mukobwa mujya gushira hanze baba muri kosovo, ntabwo biriya bintu bizi. Erega ni Karine wanshutse buriya se, ariko biriya numvaga njye nta kibazo kirimo rwose. N'ubuyobozi bwa n'ubu tugende mwihanize uriya mukobwa, nshaka kuzamushiramo akagikumbi kamwe kameze gutya ku buryo nzasigarana nawe. Reka reka, nose nawe urashaka gutsindira akabagore bose bo muri Gatoto kuba bashaka babara, nawe ugiye mu rw'inka ku Reka murembe ari no babara muri ari. rw'intare. Mbese ubona baba atari icyo akwiriye nawe ni inzobe Ariko nkaba inzobe baba twabyara umuzungu. Nose njyewe urabona mbaye iki ese? Ubundi wari wabona umukunzira? Ibyo Cyora ntabwo cyari ari single. ngombwa, ibyo ntabwo ari ngombwa kuko wowe nta n'ikintu twavugana. Ushobora kandikiraho noneho. Kandikiraho numva aya mazi nayo imbara ko yari akonje. Sinzi. Ushobora kumbabarira se noneho? Iyi nakubabariye mugabo mwiza. Suzi ukuntu ngukunda se? Mbese Ni mwiza. Usa agahinda nari mfite. Hano nyine wongeyemo amazi. Numva akonje. Ni meza nkukunda. Ko akonje cyane. Oya, nibyo byiza, si uvuye muri firigo se? Akonje cyane none aya mazi nayo. Tujye dusanga dushyira amazi muri firigo ntakonje gute, byagenze gute? Ko akonje cyane. Aho nawe ndi gukomeza nyanywa. Karakonje cyane. Sure. Mbabarire neza. Nakubabariye. kibazo. Cyane. Agashoga biriya ibyo nakubwiraga, uriya muntu turakorana, nibaze impamvu watakaye ugeze hariya nkumva birancanze rwose. Murakorana, narabibonye nyine nanjye, nuko ari umujinya uba wanteye, ariko narabibonye. Mbese ko utanywa chéri, nywa amazi. Ikibazo uri kumariye amazi Inywa. arakonje cyane shu. Inywa, inywa. Shana amazi arakonje cyane. Inywa. Karekera aho ngaho, karekera aho. Zagufasha. Karekera aho. Umutwe kundya, agatuza, ubu ntazi uburyo ndi kuba pe, umutwe kundya, ndi kubabara agatuza pe. Shu, nta mazi umpaye, bigenze bite ngo naze? Shu, mwana we, nkunda. Shu, babarira, babarira, mu nda hari kundya, bigenze bite? Shu, mu nda hari kundya, mama yo. Shu, wamfashije. Shu, wandebeye icyayi ko ndi kumva aricyo bishu ni ibiki ko gihoze shu? Uzi ukuntu bikubereye? Shu. Bisubira neza rwose. Umusozi wa Nkundara. Eh? Ariko urankunda wa bukera pe. Baye. Ni byiza, amakuru yawe? Nari nje ngo tuganire, hari ibintu nashaka ko njye nawe tuganira. Ahubwo se baba barahari? Yego, arahari. Wampaye se karibu mwaza tukaganira? Nakubajije ngo urinde? Ibyo ntabwo ari byo by'ingenzi, wampa karibu Ese urumva tukabiganira. naguha karibu mu nzu yanjye nakoze? Kubera iki? Reka, ntabwo Se harimo byashoboka. iki ku buryo tutaje? Oya, ntabwo ari ngombwa ngo winjire mu nzu. Ahubwo nimba ari icyo ushaka kumbwira, wambwira. Hari ikibazo? Ngo se hanze rubanda bose bari Hari ikibazo kumva. mbwiriye hanze se? Reba, nakwinjije mu nzu yanjye nakuze wa mukobwa Kubera wawe. iki se, hari ibintu birenze? Uri iki se? Ndi Mfanye. inshuti. Inshuti. Okay. Murakorana se? Ibyo ntabwo bikureba. Kubera? Kubera iki? Hano ndi umufasha we. Kuva ryari? Cyane nawe uri habara rye rya gatanu atari yarambwiye. Vuga rya mbere no kuvuga irya gatanu, ibyo byose. Yego. Wampaye karibu se Ntabwo tukaganira? ari ngombwa chéri wanjye. Tuganiriye hanze hari ikintu byaba bigutwaye se? Ntabwo ndi Bwira chéri icyo wawe. ushaka kumbwira. Nusoza ubutumwa bwawe wongere ugende. Nta karibu ihari. Muhamagare nyine aze hano. Ari busy. Ntabwo ari ngombwa. Okay, listen. Gukubita. Yego. Sha, ndaguhondagura. Ushaka kunkubita? Ndagukubita. Baritazari baba we, bageze aho kuko nkubitira. Wowe wowe wowe. Wampa inzira. Nakubwiye ngo nta nzira ihari. Kuki utari Ndagukubita. kunyumva? Ndagucucuma. Ego. Njyewe natumwe n'ubuyobozi bukuru. Ukuntu ufata umugabo wawe, uri kumva? Ukuntu umufata. Baje kubimbwira, barambwira ati nze nkubwire. Yego. Natumwe n'ubuyobozi, mfite uburenganzira bwo gukubita Wowe nkagucucuma, wowe. ugomba.